Hari ahantu Yesu yabwiye, niba ari bande yabwiraga, ariko yarababwiye ngo utarabikoze ngo namutera ibuye. Ah, buretse gato ye, iyo nkuru ndayivuga nicaye hasi. Icyo gihe byari Mana we, ndayivuga nicaye hasi we, mbega inkuru we! Ayiwe data we! Itabi riragufasha. Nta tabi, twanyweye amaji aha ngaha, turimo umva ukuntu byagenze. Bafashe umubebi yari za Sodoma hariya, yari beach man, aragenda ajya imihanda aridemarika. Bebi zamaze kwidemarika ahura n'ikirara kiba kiramukomye. Kimukomye kwa kundi bebe mugenda mugakora wagwani. Arangije gukora wagwani, jama agiye kumwishyura kumupesa abura amafaranga. Arangije kubura amafaranga bahita bakora fight. Bakimara gukora fight, urumva baba jama zari ingabo za nuza za Herode, baba baramufashe, baba baramujyanye. Kuba bakimara kumujyana, bamumujyanye kwa Yesu. Ko Yesu nawe urabizi ko yari afite Ubwo inyenyeri. Yafashwe mu- Yesu nyereka yari kiyongoze nawe. Ya, yari kiyongoze kuko yari ahanganye na Herode. Herode afite ubwami bwiwe, ariko Yesu avuga ati: "Nanjye mfite gang yanjye." Niwe ko hari abo bamufashe akavuga ati: "Ni we mwami w'Abayuda?" Akavuga ati: "Yego, nijye mwami w'Abayuda." Mafia. Akamutitiza bro. Yari yari mafia imigabo. land. Birangije bamujyanye kwa Yesu. Umva, Yesu icyo gihe ari kumwe na gang yiwe, hari abamo abajama. Hari n'abantu benshi. Bapanga utuntu tw'uturimo n'iki. Hari n'abantu Ni benshi. amatask bari gukora morning. Urumva abandi bajama bari gukora za mucaka mu gitondo, abandi bafite ubuntu bw'ubutask n'iki. Yesu arabareba avuga ati: "Ndebera, ndebe." Ati: "Ndebera nka bino." Bamufata. Ati ngo Yesu avuga ngo bamufata Bamufata. asambanye. Arangije Yesu aravuga ati- Yiyandikira hasi. Arabareba. Oya, buretse utamvangira. Sinshaka umuntu umvangira. Umukobwa aravuga ati: "Ariko buretse gato mbereke." Nuko nta bebe dutanga Itabi kuri none. Arababwira ati: "Njyewe ngiye kwandika." Ababebi yandika hasi, aravuga ati: "Uyu mukobwa ararenganye we." Akimara kubyandika hasi. Ninde wabyanditse? Ni Yesu. None uko arimo kwandika, amagangisi usangaga bamwe b'abakobwa barimo kugenda bitsi, bavuga ati: "Turahiye, turahiye." Urumva abandi barimo Bahise bagenda. Abandi banesanesa. Mu kugaruka, Yesu ahita ababwira ati: "Noneho njye nimumbwire, ninde utarasambanye muri mwe?" Utarakoze icyaha. Bati cwe, babura icyo basubiza. Barangije Yesu arababwira ngo: "Utarasambanye muri mwe nafatiwe yatera umwana w'umukobwa." Yeee, kasiyaba.